Data we, izuba rihari rako ndi kumva, dore ubushuhe. Ngo nabigenza gutera usibye kurya ibidodoki bikonje? Wapi, byaba ari ubu. Nje koga se? Wapi, nabwo gahita gashu. Izuba ryo mu kwa karindwi ni guca ribaga kabisa. Turebera, usibye gukama ikivumvuri. Oya da, ikivumvuri ntabwo bagikamaga. Ahubwo ewe ga data we, ye kuja kukamurekura habagaho abakobwa. Rebemo igikobwa gifite amanyashi manini, nje kugitikura. Oya da, nta mafaranga mfite kandi. None si oya da, ewe ga data we, ndamuha itabi. Ese ndagiye bigenza gutera? Oya da, ndamuha igikoma c'itazi. Oya da, igikoma c'itazi si igikoma c'amarongorwa, igikoma ca. Ewe ga data we, ari abakobwa biriya nabo babaga bihagazeho kubera ari bitukusha, baritukuje. Ahubwo nkibivuga, akampaguruke ngende. Ibyo nigize byo, ubushuhe bwa guno munsi buranyica. Niba murareba turaje turaca mu kanya, baraje mani, baraje mani, haracyari. Tegereza amaniga garasa mu kanya. Okay, haraje, baramubaye. Bose urabibona, urebe, ntabwo twarata. Turebe shani bufite nyashi. Nihangana dutegereze, nta turabura. Uyu munsi akazi ni akazi nyine, turakomeza, nta birenze. Ubundi bro, ubundi warasubitse umunsi, abakiriya babuze kuza mani. Bahagaze ku barabara, ndagaswigiki ko nta mafaranga mfite, ndahita niruka. Tubigiraga ngo ni indangamirwa, ngo barakubita umuntu. Najanye icuma, ndabahabanye. Bite se? Ndi kugira ubwoba si bwo kubageraho. Ni karibu. Ga data we, ubushuhe bwishe kabisa. Kubera iki? Ga data we. Ndareba aho. Bite se? Bite se? Ko ndi kubona mwese muri beza, mwandahitamo nde? Cyangwa mwese mureke mbijane? Mwese mureke mbajane. Bati ushaka. Muragiranisha risi aya dandabazi, indaya zirarakaraga nabi, zikumva zakubita n'umuntu. Twarashoye. Hajya ntabwo muri indaya, muri indangamira. Ntabwo turi indaya, turi indaya. Nari ibiraya. Oya. Yewe ga data No, we. ntabwo turi indaya. Umuceri gwari gwivanze n'amasaka kugira umuntu abirobanure bisaba. Oya da, ntagiye kuvanga, nazo ndi kotsa inyanya. Inyanya zikanda, inyanya ntabwo botsaga inyanya. Wabuze iki? Imiteja za avoka iyo baziketse bakazitekamo salade. Bihindukamo. Oya da, kuvanga ibintu, igikoma cy'amarongo. Muzima cyangwa ntabwo uri kurota urizi? Umusatsi gw'umuntu. Ndi kubona waba utari kurota, genda. Oya, namwe ntagira akanyika akagomwe n'abavutagura. Genda. Mfite n'umuntu. Haze n'abandi. Oya da, uri kureba nk'umukenganyamwa, hindura iryo jisho naje buri kintu ndebwira nyine mu kanya sasa. Rero naciye. Ntabwo wanyiboneye. Oya mwa, wewe uri mugufi. Oya da, naciye hariya hirya sigo, nsanga mama yicaye ku myenda ari gufura intebe. Oya da. Kubera iki? Ari gufura intebe yicaye ku myenda, ati ntagiye kuba igipurupuru. Oya. Kugira ute? Ndi umuhanzi, ndirimbaga hip hop. Okay. Yewe ga data we. Turibwira turebe. Yo yo yo. Turibwira turebe. Yo yo yo. Namwe mugende neza. Nzakagendana agakiza oya da, hip hop irimo agakiza k'Imana se. Oya da. Narababwiye gusa nimwumva. Zibo mwumvaga ni mibo trap, mibo trap. Noneho Yesu yaravuze ati: "Muje murareka kw'indaya." Oya da, ese nibyo najemo? None oya da. Sasa rero none urama ninde nkamuha bene akangarura 10, akangarura 10, ibiceri 20, 10, 20. Data we, mutekaga inyanya se ko muri ingegeramo? Niba data we, none si mureke munyindike we. Twashoye. Kwisi nyikaragiye hora ndabakubita nimutampasha. Yambariye byanze. Kubakubita se? Ureka jana umwe we. Ese mwese na gomwa? Urahitamo. Umugongo ntabwo nabona ko abantu batatu ndagatora mama. Urahitamo. Njyewe nimukomeza kumbwira gutyo, njyewe ndarira, njyewe ndarira, njyewe ndarira nuko kuma. Ushaka jyana. Yewe gadata we. Ushaka we. Amafaranga ufata ubu. Oya, ibijyanye bitangiye kunjya, yewe we. Agira n'ibijyanye. Inda. Inda. Ni imberi. Ugira n'ibijyanye. Oya. Mumurebere ubuzima cyangwa. None se mureke mbarangira akazi aho gitondo muze kumfasha gusarura inoti. Inoti. Iyi. Bazihingaga he? Mfite umurima gwaragamo inoti mwama no mfite gwaraga zimaze kuba izabibe, nshaka ko ziba izabitanu. Inoti n'agaswengege nimba mushaka mwagira mwa tukagira. Ukorera he? Byose ni mu murima gw'iwacu. Mama amaze iminsi apfuye, nubwo nshaje narababaye, amaze iminsi apfuye. Akamaze iminsi apfuye. Nanga ni kwa mwene wanyu wa mwene wanyu wa nyina wa nyoko. Oya, isiko buriya nyoko na nyirakuru. Kubera iki? Oya da, hagarika mwana, oya, oya. Wari waje gukora iki? Waje kutukinisha? Ukumbona ngo ni ubusaza, ndavutagura. Waje gukora iki? Kurusha n'abasore, reba, reba ndandiki. Waje gukora iki? Reka dada, reba ndandiki. Bagira ingata. Oya da, niruka cyangwa oya da.